good morning, my people. Mumeze gute gitondo cyanyu? Ihagaze gute aho uherereye hose, waba uri mu kihe gihugu? Nakwishimira kumenya aho uherereye kano kanya, alright? Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo tuganire n'abasore. Nk'ibisanzwe ndashaka kugira ngo tuganire kubyerekeye uburyo, you know, uburyo murambageza, uburyo mwegera abakobwa. Ikintu tukunda kugarukaho cyane kuri icano. So uyu munsi ndashaka kugira ngo mbaganirize uburyo ukwiye kwitwararika igihe urimo uratereta umukobwa. Ni kenshi usanga yuko abasore benshi bahura n'ikibazo cyo kuba badahabwa urukundo bitewe n'uburyo ahari bitwararika. Ugasanga ibi bizanye ikibazo kuri wowe musore, aho wumva wiyanze cyangwa se wumva yuko ntacyo ushoboye imbere y'umukobwa, ukumva yuko mbese uri incapable yo gutereta nk'abandi bose. Hari ibanga rero nakubwira yuko abandi basore bashobora kuba bakoresha mu by'ukuri mu gutuma begukana abakobwa babo. So nta rindi banga rero niryo ngiye kugira ngo mbaganirizeho muri iyi video. Hari uburyo wegera umukobwa wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, ukabona yuko ibintu ntabwo birimo biragenda neza bitewe n'uburyo wamwiyegereje. Urugero, niba wagiye uri wa musore uca bugufi cyane, uca bugufi like, sinzi niba mwari mwabona ba bantu iyo bashaka ikintu muri makeya, uburyo bakubekinga bashaka kugira ngo babone icyo kintu, ukajya aho ngaho rero nawe ugahendahenda bya bindi biri ku rwego rwo hejuru cyane, ugasanga umukobwa muri makeya bimuciye intege. Ugasanga umukobwa abonye yuko mbese ni wowe urimo urakora cyane kurusha uburyo we yasaba nk'urukundo, you know, kuko n'abakobwa nabo burya bafite uburenganzira bwo gusaba urukundo, si wowe wenyine gusa wisabira urukundo. So iyo rero wegeye umukobwa muri makeya, umwereka yuko, you know, uri hasi cyane, uciye bugufi bimwe bidasubirwaho, you know, urimo uramusaba urukundo, mu by'ukuri ntabwo aguha urukundo, kuko abona yuko imbaraga nyinshi ni wowe uzishyiramo, aho kugira ngo we nagira icyo atangamo umusanzu. Ikindi ahangaha iyo uri umusore utazi kwiyitaho, you know, ukegera umukobwa, akenshi usanga yuko nabwo bakwima urukundo, kuko mu byo bareba kenshi gashoboka ni uburyo witwararika, you know, isuku ihagije kuri wowe. Iyo babona yuko uri wa muntu uri mbese ibintu byose ntabwo ubyitaho, ushobora no kubyuka mu gitondo, you know, umenye kwisukura bihagije cyangwa se kwitaho nk'uko bisanzwe, you know, utera ipasi, wambara neza, ugasanga ntago ubihaye, you know, umwanya. Ibi nabyo ni bimwe mu bintu nakubwira yuko bituma umukobwa acika intege cyane, ugasanga ntago aguhereza urukundo bitewe n'uko utiyitayeho nk'uko byari bikwiye. Ikindi ahangaha, niba uri umusore ufite confidence iri hasi, confidence ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma umukobwa muri makeya aguhitamo vuba na bwangu abonye uburyo witwararika. Hari abasore usanga confidence yabo iri hasi cyane, iri hasi mu by'ukuri, ugasanga yuko kugira ngo umukobwa azakwiyumvemo bizamutwara igihe kinini cyane, kubera yuko muri make ya wowe, you know,
wishyira hasi cyane, ushyira hasi cyane ugasanga yuko buri muntu wese yakuvugisha uko yishakiye, buri muntu wese yakwitwara rikaho uko yishakiye, kubera bya bintu byo kumva yuko uciye bugufi cyane. So simvuze yuko wishyira hejuru, ariko mu gihe ubona yuko muri makeya umuntu wa mbere, wa kabiri, wa gatatu ari kuza imbere yakubwira ati hindura imyitwarire yawe, hindura uburyo witwararika imbere y'abantu, ibyo bintu byo guca bugufi, you know, ukarenza urugero, akenshi bikubuza ibintu byinshi cyane, opportunity nyinshi cyane mu buzima. So rimwe na rimwe tugomba kujya twihagararaho, you know, bitavuze yuko usubije amaso inyuma ukareba uburyo warezwe cyangwa se aho waciye, you know, ubuzima utoroshye wanyuzemo, ukumva yuko byaba karande kuri wowe, ukumva yuko, you know, muri makeya niko bizahoraho iteka ryose. So ni byiza yuko rimwe na rimwe umuntu yihagararaho. Hari umusore umwe nzi, uyu musore yari umusore muri makeya w'umukene cyane, w'umukene byatari, ariko nkubwiye uburyo yitwararikaga mu bakobwa, ugasanga urugo rwe ruhora rwuzuye abakobwa. Yari umuturanyi wanjye, so naramubonaga, you know, urugo rwe rwuzuyemo mu by'ukuri abakobwa bibizungereze, abakobwa beza cyane. Why? Wa musore wabyukaga akamenya, you know, kwita, ugasanga ikirato cye gihora kirengerana, ipantaro ye ihora irimo, you know, wa murongo iyo wateye ipasi muzu buryo biba bisa neza, ishati ihora itebeje, yari afite nk'amashati nk'atatu niba ntakabije, ayo mashati yahoraga mu mazi n'isabune, you know, ugasanga ahorana isuku ya yindi iri ku rwego rwo hejuru cyane, ku buryo nta muntu n'umwe watekereza yuko uyu musore muri makeya ari umukene. Uburyo yigaragaza hanze, confidence yagendanaga nayo, uburyo muri makeya abantu bari bamuzi, ni kimwe mu bintu nakubwira yuko byamuteye nk'igikundiro cyangwa se gukundwa cyane. Biri simple cyane kugira ngo ufatishe umukobwa, upfa kuba wihagazeho, you know, udatekereje cyane kiri mu mufuko wawe cyangwa se icyo utunze, ahubwo wishyize imbere ukimenya, ukamenya uti ndi nde, ese ni umukobwa uza imbere yanjye ku buryo, you know, ari we mbona yuko ari igitangaza, why not me? Ibyo byose rero ni kimwe mu bintu bikongera igikundiro cyane ku bakobwa, iyo wamenye kugira iyo confidence yo kumva yuko, you know, nta kintu na kimwe cyaza imbere yawe, ahubwo ari wowe wenyine, you know, wihagije, ufite buri kintu cyose. Confidence ni ikintu muri make yakiri très important cyane mu gihe urimo uratereta umukobwa. Irinde gushyira umukobwa imbere cyane, you know, umwereka yuko ari we byose, umwereka yuko adahari ubuzima bushobora guhita buhagarara bwose. Ibi bituma umukobwa yishyira hejuru, you know, akumva yuko ugomba gukora buri kintu cyose kugira ngo umwegukane. Ariko mu rukundo nyarukundo siko bimera, uko ni ukumanipila umuntu kugira ngo muri makeya ugumane nawe, you know, icyo ugomba gukora ni ukumwereka yuko hari ikintu cy'uburinganire. So niba atanze 50 nawe uratanga 50, nta mpamvu yo kugira ngo wowe musore wumve yuko uciye bugufi bya bindi bituma, you know, kwidagaduraho nk'uko yishakiye. Byiza rimwe na rimwe kumenya agaciro kawe ukishyira imbere, ukumva yuko nta wundi muntu muri makeya
waza kugira ngo ayobore ubuzima bwawe kugira ngo ubeho nkuko uri. Ibindi kubivugira hahandi wumva yuko wowe muntu musore wiyumva yuko uri hasi cyane imbere y'umukobwa, ni ikintu ukwiye kwikura mu mutwe ukumva yuko uri uw'agaciro, ukumva yuko ushoboye buri kintu cyose. Ya ni icyo kintu nari mfite ku mutima uyu munsi, aho nshaka kugira ngo nshishikarize wowe musore wumva yuko udashoboye cyangwa se wumva yuko uri incapable yo gutereta umukobwa bitewe na situasiyo uba uherereyemo cyangwa se uko uri kose. Ibyo bigusaba gusa ni ibyo ngibyo, nta kindi.